simbaha nk'uko abisi batanga imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Yego. Muri Yohana ibice 14 umurongo wa 27 twavuze amahoro. Uyu munsi ndagerageza kuza noneho kuvuga ngo umuntu avuze amahoro ukayavuga ukayaririmba ukayamanuka ku umurage legacy cyangwa se heritage cyangwa se umugabane Yesu yasigiye isi. Abigishwa baratangaye, baratunguwe, bamwe basa naho bagize ikibazo, abandi basa naho bacitse intege. Abantu batekerezaga ko kuba bari kumwe na Yesu, utubura imikati bakarya, utubura amafi bagahaga, ugenda hejuru y'amazi, ukora ku barwayi bagakira, basa naho bari bategereje ikindi kintu gikomeye. Basaga naho bategereje ngo nagenda arabasigira imisozi, nagenda arabasigira amakashe, arabasigira ubuyobozi, arabasigira ubwami. Ariko mu byakozwe n'intumwa ajya kubasezera mu kiganiro cya nyuma, baramubajije bati none bigenze gute ko udusezeye, udusize hehe? Watuwakiya nani? Bigenze bite ko tubona ibintu bijyanye n'ubwami, bijyanye n'ubutaka, bijyanye n'ahantu kuko ntacyo bivugaho? Arababwira ngo si ibyanyu byo kumenya iminsi n'ibihe. Yego. Ariko icyo akora muzahabwa imbaraga, umwuka wera nabamanukira. Amen. Haleluya. Nabo basaga n'abafite isoni batese turasigara hehe? Niba dusigaye umuntu ataduhaye ubuyobozi, ntadusigire za ministeri, ntadusigire igisirikare, ntadusigire ubutegetsi, tuzabwira abantu gute? Tuzavuga ko dusigaye hehe? Byonyine biratangaje kuba twarakurikiye umuntu ukomeye gutya, kuba twarakurikiye umuntu ufite imbaraga zingana gutya, none dusigaye gutya gusa, dusubiye kuba babandi, dusigaye turi abaturage nk'uko yadusanze. Ariko yarabasigiye ikintu gikomeye kiruta imbunda, yarabasigiye ikintu gikomeye kiruta ubutware, yarabasigiye ikintu gikomeye kiruta amasambu, yarabasigiye ikintu gikomeye kiruta amafaranga. Billy Graham yararirimbye aravuga ngo andyohera cyane kuruta ibirabyo byose, ni mwiza n'uw'igikundiro cyinshi cyane. Amahoro ni uwo mugabane, nicyo Yesu yasize. Narababwiye ngo muri iki gice cya 14 harimo ibintu byinshi Yesu yasize. Yarababwiye ngo ni ingenzi n'ukuri n'ubugingo, arababwira ngo simbasize nk'imfubyi, ahubwo nzasaba Data azaboherereza umufasha. Ibyo byose yarabikoze. Ni umugabo w'imfura cyane. Umugabo w'imfura. Abahanzi n'abaririmbyi bakunda kumuririmba bakabivuga, ariko kenshi ndagira ngo tuje tugerageza no kumva ko bisa naho byahekeye mu majwi, bisa naho byahekeye muri ritime bikaryoha, ariko twasohoka ukabona twambaye andi makote, tuhinduye indimi, duhinduye ibintu. Ariko umuhanzi wavuze neza aravuga ngo wowe ntumeze nk'abantu utubwira ibinyoma, kandi ntumeze nk'umuntu wicuza ibyo yavuze, ukomeza isezerano ugeze ibihe ibihumbi. Mana ntumeze nk'abantu kandi ntukora nkabo, ukomeza isezerano kugeza ibihe ibihumbi. Mana ntumeze nk'abantu kandi ntukora nkabo. Haleluya. Akabyibukijwe nuko Yesu ibyo yasezeranyije yarabikoze. Igihe kimwe yigeze kuvuga mu bice 13 wa 44 muri Matayo, aravuga ngo ubwami bw'Imana ngo bugereranywa ngo n'umuntu waguze umurima, wabonye umurima abonamwo zahabu. Yego. Arangije ngo aragenda agurisha ibyo yaratuze byose kugira ngo agure wa murima.
abantu ngo barata kuko abayuda cyangwa se abisiraheli mu gihe bahungaga mu myaka myinshi bagiye bahura n'intambara, hari igihe babaga bafite ubutunzi ariko noneho bakabuhisha mu mirima, bagafata utuntu tumeze nk'udukono cyangwa ibibindi bagashyiramo zahabu, noneho za zahabu bakagenda bagacukura mu murima munsi y'inzu, barangiza bakorosaho itaka bakagenda. Noneho umuntu ngo wari uje kugura uwo murima aza kubona hari ikibindi kirimo zahabu, abandi ntibabibona, ngo bimutera kugurisha ibyo yari afite byose. Abantu baratekereza bati se uyu muntu ugurishije ibyo yari afite kubera isambu, kubera ikibanza, yabaye gute? Naho we yari yamenye ikiri muri uwo murima. Yesu ashaka kubabwira ngo umuntu wese wahishurirwa Yesu akamumenya neza, yagenda akagurisha ibyo afite byose, yatakaza ibyo afite byose, yatakaza inshuti zidafite umumaro, yatakaza icyubahiro kubera gutunga Kristo. Yesu ashaka kuvuga ngo ubutunzi na zahabu mfite mumbonye, mwamubonye byose. Haleluya, haleluya. Rero reka ngaruke ku mahoro. Amahoro Yesu yadusigiye, aravuga ngo amahoro yanjye ndayabahaye, kandi aya mahoro sinyabaha nk'uko abisi batanga. Aya mahoro ndaza kuyagarukaho twibaza ngo ese amahoro ni iki? Ubundi amahoro ni iki? Ni gute umuntu yakwikunkumura akamenya ngo afite amahoro? Iyo umuntu afite amahoro aba atandukanye n'intambara, aba atandukanye n'ibibazo. Nibyo nshaka kugira ngo kuri uyu munsi wa kabiri dufashanye. Ejo utahura n'intambara ukavuga uti ya amahoro arabuze, udahura n'ibikurwanya uti amahoro ntayo. Nanyuraga muziri nyerera, impande zanjye zose ari imyobo, maze Yesu ampa ukuboko kwe anyizeza yuko turi kumwe. Nanyuraga muziri nyerera, impande zanjye zose ari imyobo, maze Yesu ampa ukuboko kwe anyizeza yuko turi kumwe. Mwami Yesu naguhwanya nande, ko ntawe muhwanye muri iyi si. Mwami nagushushanya nande se, kumbereye byose mucunguzi. Mwami Yesu naguhwanya nande, ko ntawe muhwanye muri iyi si. Mwami nagushushanya nande se, kumbereye byose mucunguzi. Nahoraga nifuza amahoro, ariko nkibonera intambara, haba kumanywa haba nijoro, nkaremererwa n'umusaraba. Nahoraga nifuza amahoro, ariko nkibonera intambara, haba kumanywa haba nijoro, nkaremererwa n'umusaraba. Niyemeje kugukurikira, aheza hose ndetse n'ahabi, zinutswe inzira zose z'ibyaha, kugira ngo nzagere mu ijuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyu muririmbyi aravuga ngo niho nari ngeze nshaka kwinjira, nahoraga nifuza amahoro, ariko mu kanya nkabona intambara, haba ku manywa haba nijoro, nkaremererwa n'umusaraba. Ejo nagerageje kuvuga ku mahoro, mvuga ko amahoro atandukanye n'umutekano. Umutekano ni imbaraga z'abantu, ni ukwigizayo abafite imitima mibi, ni ugucungana n'abashaka gusenya, ukabigizayo ukabarusha imbaraga bagaceceka. Babandi bari mu mutekano ntibagire amahoro,
amahoro bashobora kuyabuzwa n'ubwoba, bashobora kuyabuzwa n'inzara, bashobora kuyabuzwa n'amarushanwa y'iyi si, uko abantu twese tuba mu marushanwa, kwa runaka badusize, kwa runaka bazamutse, runaka abana be barangije amashuri, runaka yabonye akazi keza, runaka twarabanye none ndabona afite icyubahiro, ndabona ibyo byose biragenda bikinjira mu mitima, abantu bakabura amahoro. Yego. Abantu niho nababwiraga nta mahoro yuzuye muri iyi si twabona. Nta mahoro ari mu gihugu, nta mahoro ari mu mafaranga, nta mahoro ari kandi nanone tukagaruka tugasanga birimo. Hari umuntu wagirira amahoro mu gihugu, hari umuntu wagirira amahoro mu kazi, hari uwagirira amahoro mu buzima arimo. Byose biterwa n'uko aya mahoro umuntu ayafite nk'umutungo cyangwa ayafite nk'igikorwa kiri imbere ye, nk'imodoka agendamo. Muri abantu batwara imodoka bose ntibanganya kuzitwara, hari abantu bazizi, hari abantu bazi gucungana nabo babisikana. Ariko kandi amahoro, Yesu yavuze ikintu gikomeye, mbasigiye amahoro. Haleluya, haleluya. Ariko aya mahoro mwumva ikintu gitangaje, yabasigiye amahoro mu ntambara. Ubundi akababwira ngo isi izabanga, isi izabarwanya, yewe ndetse bazabica. Tazameni ni pendo gani alitupenda Baba Mungu ili sisi tuitwe wana wake Mungu, na ndivyo tulivyo. Aliyezaliwa na Mungu hatende dhambi kabisa, atendaye dhambi kabisa ni wa ibilisi milele. Indirimbo nyirutse aho umuririmbyi yavuze ngo ndugu zangu mustazabu ulimwengu ukiwachukia. Msistaajabu ulimwengu ukiwachukia, tumekwisha toka mauti kuingia uzimani. Aravuga ngo abisi nibabanga muzatuze mugira amahoro niko kuvuga ngo birasa nkaho abantu benshi batahita babyumva. Kugira amahoro mu ntambara, kugira amahoro yo mu mutima, ariko inyuma uraswa buri munsi, usitara buri munsi, ujombwa buri munsi. Aha rero niho abantu bayobewe, bakavuga ngo none se kuba umukristo, abenshi baza bumva tuvuga ngo muri Yesu ni amahoro, muri Yesu ni byiza, yageramo akabatanga guhura n'imijugujugu, ngaho amabuye, ngaho amagambo, ngaho kubesherwa, ngaho kwangwa, ngaho kurwanywa. None se atese ibi ni ibiki? Ariko igisobanuro cy'amahoro, umuntu ufite umunyamahoro. Yego. Itangazo ku bantu bose bari kunyumva, ku bantu bose bari hafi na kure, n'abandi namwe muzari bagezeho, umuntu wese ufite amahoro arangwa n'intambara, azengurutswe n'amacumu, azengurutswe n'imyambi n'imiheto, azengurutswe n'amagambo, azengurutswe none uti wa mugabo we, ibyo kuba bihuza gute? Ubundi amahoro, abantu benshi bazi ngo amahoro ngo ni ukuryama ugasinzira ahantu hatari urusaku, ahantu hatari umuntu ukuvuga. Oya. Yego. Muri isi yose ntaho wabona guha amahoro. Nhehese ni muri Amerika se, ni mu Bwongereza, ni mu Bushinwa, ni mu Rwanda, ni hehe wa ushaka amahoro yo mu mutima, ukayahuza n'amahoro yo ku butaka, ngo imodoka nziza, ngo inzu nziza, ngo abana, ngo umudamu, sinzi ngo umugabo, sinzi ngo imiki. Hari igihe bidahura. Noneho ndashaka kwinjira ahantu havuga ngo Yesu mu gitabo cy'indirimbo za Salomo niho havuga ngo nk'akarungu mu mahwa
ngo ni umukunzi wanjye ameze mu bakobwa. Karungu mu mahwa izikura abantu bibuka Karungu murayibutse kaza kazamuka mu mahwa kakazamuka konyine kasa neza kari finyole kameze neza. Uwo mwanditsi aravuga ngo nka Karungu mu mahwa ngo ni umukunzi wanjye ameze mu bakobwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana rero kambabwire turimo turarwana intambara, ukiha kujya gusubiza bakuvuze, ukiha kwiri gutinda kubakubabaje n'abagukomerekeje, ntibazareka amatangazo muyamenye. Amahoro ni ukuvuga ngo reka nsobanure ndigerageze kuvuga iki kintu natekereje ndimo ntekereza. Amahoro ni umutima wagutse wihanganira abakubabaje kandi wari ufite uko wabagira. Yego. Ni ukwihanganira abagukomerekeje kandi nawe wari kubakomeretsa cyane. Ni ukubabarira abagusuzuguye bakakubeshyera kandi uzi kurengana neza mu mutima. Yego. Ni umugabo wakwihanganira umugore kandi uyu mugore yaramugoye cyane. Umugabo akihangana akarenga za ntambara, akarenga bya bindi mugenzi wamukorera, ariko agakomeza akamukunda. Ni umudamu, ni umugore wakwihanganira umugabo w'umunyantege nke, w'amakosa menshi, w'ibyaha byinshi, ariko umugore akagira umutima wagutse munini, ufata ya makosa yose akayamira, agafata wa muriro wose akawumira, agafata wa mugabo akamufubika abandi hanze ntibabimenye. Haleluya, haleluya. ntagenda avuga umugabo we, ntamusebye hanze. Uyu mugore uzamusanga mu gitabo cy'Imigani ibice 10 umurongo wa 31. Uyu mwanditsi aravuga ngo umugore w'imico myiza ninde wamubona? Uyu mugore w'umutima wagutse ninde wamutunga? Ninde mugabo wagira umugisha wo gutunga uyu mugore? Hari ingero nyinshi mfite z'amakuru y'abagabo n'abagore bagiye batunga, umwe agatunga mugenzi we mu gihe amugoye. Abantu bigeze kugiza Kabera, abantu bataramiye za Kabera bazi umusaza w'umubembe witwa Yona Ngabwe. Yona Ngabwe yari umukozi w'Imana, munyamwuka, munyamahoro, wakiriye Kristo. Ariko mu rugo aza kugira ikibazo cyo gutunga umudamu utaramenye Yesu neza. Umudamu aramugora, aramustressa mu mvugo z'iki gihe, aramubabaza. Yona Ngabwe yaje kuzatanga ubuhamya nyuma umugore yarakijijwe, ariko atarakizwa, abantu ntibari babizi. Yona Ngabwe aragenda arabibika mu mutima akabigendana, ariko akazagenda avuga ngo Yesu urampagije, akazagenda avuga ngo Yesu warakoze. Nibutse ayo makuru, nibukije n'akantu umunsi umwe Yona Ngabwe yaraje abashyitsi baramukundaga bakaza kurara. Uwo mudamu akora udutendo dutangaje. Sinzi ko muri iki gihe hari abagabo bo byihanganira, nubwo naba mvuye kubwiriza, nubwo waba uvuye gutanga ameza, hari abagabo benshi batabishobora. Abagabo bagiye kubatekera, umugore ararika, Yona Ngabwe arahaguruka ararika kugira ngo bacumbire abashyitsi. Wa mugore yamaza y'amazi afata ayakoramo ngo nayo kuhagira umwana. Yona Ngabwe araceceka ngo yigira imbere. Bagiye kuryamisha abashyitsi, yamagenda azinga amatora n'amashuka yose arabizinga. Noneho Yona nawe aramubwira ati madamu wihangane rwose abashyitsi baryamye. Ya matora umwe afata umutwe umwe, undi afata uwundi, barayikurura. Yona Ngabwe kubera amahoro yo mu mutima, kubera umutima wagutse, warasenga aravuga ngo ariko ngo abwira abashyitsi ngo murebe ukuntu Satani yangiriye umugore. Umugore nawe ngo yumva biramurenze, ararekura ati nibaryama ariko ejo ntibazagaruke. Abakozi b'Imana benshi bagiye bahura
n'ayo mahwa bahura n'intambara, bahura n'ibibasitaza. Iyo adahuye n'intambara ku mugore ahura n'intambara ku bana, abana bakananirana, abana bakabibirara, abana bakaba abasinzi, abana bakarara mu gasozi. Ariko abakozi b'Imana bakihangana bagatunga amahoro. Yego nukuri. Hari indirimbo ngira ngo niyo 46 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Umugabo wafashe urugendo rurerure anyura mu nyanja, ngo agere mu nyanja apfusha umugore n'abana, yambuka wenyine ngo agere hakurya, abantu baje kumusura bakoze ikiriyo bategereza ibyo avuga, bamuha ijambo. Ngo bamuha ijambo, afata gitari ye ngo araririmba, aravuga ngo kuva ubu sintinye bizabejo, ibyago cyangwa amahirwe, nzi byose kw'Imana ibitegeka, kwiganyira n'ukubusa, beshwaho no kwizera Yesu, niringiye imbabazi ze, bumbatiwe n'umukiza unkunda, nizeye Yesu ntabwo bamfite. Haleluya, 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 amen, amen. Aya mahoro ntabwo ari igikorwa cy'amagambo, ntabwo ari ukuyaririmba. Ni neno zuri la kufariji moyoni mwa. Yego nuko. Urenda aravuga ngo ngende umukristo, ngo icyo ni ikintu gihumuriza umutima. Tubifite nk'igitsi ku mutima. Yego. Ndatekereza ko abarimo kunyumva hari intambara zigukikije, hari amahwa ari iruhande rwawe. Wenda wahuye n'amahwa y'uwo mwashakanye, wahuye n'amahwa yabo wabyaye, wahuye n'amahwa yaho washatse, wahuye n'amahwa yo mu mubiri wawe, indwara idakira, wahuye n'amahwa y'akazi, ugakora ibintu byose bikanga. Ariko ndashaka kugutangariza ngo amahoro yanjye Yesu yatanze itangazo, aravuga ngo ndayabahaye. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ntabwo yayadusigiye, ntabwo yayadutereye gusa, yarayaduhaye, arayaduha. Jina la Bwana libarikiwe, yarayaduha. Amen, amen. Twakira amahoro, twakira amahoro, twakira amahoro. Yego. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Amahoro ni ubutunzi buryamye mu mahwa, ni ubutunzi buryamye mu macumu. Yego. Kandi aya macumu yose gituma uyabona, aragira nyine ngo acumita ari amahoro asohoke. Abenshi amahoro yarasohotse. Aho twari dutuye mu ndyamo twaracumiswe, turaraswa, amahoro arasohoka. Abenshi ngo bahunga amahoro arashira. Abenshi ngo bave mu ndyamo bareka umurimo w'Imana, bareka gukorera Imana, ngo babasuzuguye, ngo babavuze. Hari ndimo numva indirimbo nyinshi, ntabwo naziririmba ngo zirangize, ni nyinshi, zimwe ndagenda zivuga. Haizuru kwangu huku chini, utajiri au maskini, nikifanywa kama takataka, yanipasa kupendeza Bwana. Yego. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndimo nagenda nkora ku bantu bose. Ushobora kuba uri umupapa ufite mugenzi wawe utarimo kugushyigikira, ushobora kuba uri umumama mugenzi wawe akuremerera, ushobora kuba mwembi mufite abana babagoye, mushobora kuba uri umumama wasigaranye abana, papa kagenda. Ni wowe Yoshua, ni wowe wasigaranye, wowe wasimbuye Mose. Yego. Komeza uyobora abo bantu uzabambutse muri Kanani. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Abamama baboshye imitemeri, ndagira ngo mbibutse aka kantu. Ubwiza bw'umutemeri ni uruhindu. Ubwiza bw'umutemeri abawubuhaga neza bakawumina, nababaga bafite uruhindu. Hari abamama bagiraga akaryo, abandi bakaza baza kubatira ngo ntize uruhindu rwawe ngo nirwo rwiza. Ubwiza bw'umutemeri ni uruhindu. Ababaye mu Rwanda bazi icyo bita gaseke.
mu kuvuga ngo imitemeri yo ntiyagiraga bari bataragera ku ikoranabuhanga rituma bayiboha ngo bashyiremo amabara. Ariko noneho uduseke tuba dufite amabara meza cyane, umutuku, ubururu, icyatsi, umweru. Ariko ubwiza bw'agaseke ni uruhindu, ubwiza bw'agaseke n'akuma babohesha. Yego. Reka rero nkubwire ngo gukurikira Yesu, ubwiza bw'ubukristo ni uruhindu, ni intambara, ni hari uburyo wavuze ngo nafanya vita siku kwa siku na sijachoka, sijamaliza mwendo, machozi yamenitoka mengi kwa hiyo vita ya kila siku. Utazibesha cyangwa ngo wibagirwe ko amahoro uzayabonera mu rusengero, amahoro uzayabonera mu rugo, amahoro uzayabonera mu kazi. Ibyo bintu byose bikwikubitaho ni ibigira ngo bicecekesha ayo mahoro. Ariko amahoro ni umutima wagutse ufata iyo miriro yose, ugafata iyo myotsi yose, ugafata iyo myanda yose, ugafata muri za story narimo mbabwira z'umugabo nawe narimo mvuga abagabo, ndaza kuvuga n'abadamu. Umugabo wari ufite umudamu nawe, kandi uwo mugabo n'abakozi b'Imana benshi, yari umupastori. Umunsi umwe arabyuka arambara ku cyumweru mu gitondo, ashyiramo costume ye nziza na karuvate. Mu gihe yicaye mu ntebe asoma Bibiliya, umudamu aragenda asuka amazi yuzuye isafuriya ayamusukaho. umugabo ngo aramureba, ngo aramubwira ngo mada, ngo sinarizi ko watekereje neza, ngo umwanya wose maze nicaye hano ngo numvaga mfite icyuya, ngo none ugize neza kumenaho amazi. Haleluya, haleluya. Waliaminio neno lake Mungu watapata nguvu kuwa washindaji. Asante, asante. Hari igihe turirimba amagambo amwe nigeze kujya mbwira abantu ndi mujye muririmba, ariko tubanza gutekereza aya magambo turirimba niyo azadukoraho cyangwa niyo azadukiza. Nokuri. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani naoniki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana, amen. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Uyu musore yarahishuriwe. Nina siri naye Yesu. Nokuri, nokuri. Siri yanifanya niwe jasiri. Haleluya. Haleluya, haleluya. Abantu benshi bakunda kwibaza ngo ariko ngo abakozi b'Imana ngo kubera iki bahura n'ibibazo, ngo kubera iki bahura n'intambara. Abakozi b'Imana benshi abana babo barabananiye. Hari na siroga ivuga ngo abana b'abapasiteri ngo ntibakunda ubupasiteri. Kubera iki? Kubera ukuntu abapasiteri bahura mu ntambara, abana babo bagahora barwana intambara. Kubera iki muvuga papa, kubera iki muvuga mama, kubera iki, kubera iki. Yego. Abayumbe benshi bari mu kigeragezo, barimo barayungururwa ngaha batarwaye. Ejo bundi hari umuntu warimo avuga ngo ariko ngo muzehe, ngo papa wawe ngo ukuntu yakoreye Imana, ngo ukuntu yaririmbiye Imana, ngo none uyu munsi aracecetse, ngo uyu munsi ntavuga. Namubwiye yego, yagombaga nuko nyine none tugire gutese. Abandi bakambwira ngo ariko ngo muzango wowe uri kumwe nawe ngo uzamubwire ngo agaruke mu ikanisa, ngo nibyo bizatuma ngo akira. Nabo bazese abari mu ikanisa bose nta bibazo bafite. Nimureke kumwongerera stress kuza afite. Billy Graham yaravuze ngo Imana nakoreye, haleluya, yashoje arwaye kanseri yo mu bwonko, ariko asezera arababwira ngo mbinguni inchi ya siri ya haki na amani. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
amahoro ntabwo ari ukurara kuri hoteli ngo uruhuke. Biriya ni ukugabanya stress. Biyego kuruhuka ni byiza, ariko amahoro Yesu yadusigiye ni antibale, ni ibintu birinda amasasu, ni ibintu turara mu gitondo tukabyuka, turara abantu batekereza ko twazimye ariko bwacya tugashibuka. Haleluya, haleluya. Mwihanganire mu mahoro, mugendere mu mahoro. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amarira ya Sara yavuyemo Isaka, amarira ya Ana yavuyemo Samweli, Yosefu wari mu ngoyi yabaye igikomangoma. Ntawakwiringira Imana ngo imuhemukire, ntawayikore rwakorwe n'isoni. Haleluya, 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 haleluya. Birashoboka ko intambara urimo utekereza ko uri gukorwa n'isoni, ariko humura, Imana ntabwo izagutererana. Haleluya, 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 haleluya. Amena, amena. Reka ngana ku musozo, Yesaya ibice 40 haravuga ngo muvuge ibyururutse imitima. Jina la Bwana libariki. Asante Yesu. Hari igihe wicara, hari abamama nabo bahuye n'izo ntambara. Hari umumama nzi wahuye n'umugabo yahoraga amukubita uko agiye mu materaniro, uko avuye gusenga, kandi uwo mumama yagerayo akanezerwa, akabwira abantu Imana, akavuga imbaraga, ariko yataha mugenzi we akamukubita. Noneho umunsi umwe ngo atahe, mugenzi we aramukubitisha, aramukubita. Wa mumama ngo aragenda ashusha amazi mu gasafuriya, ngo aramuzanira, aramubwira ngo akira ukandi intoki, nabonye wakubise cyane, ushobora kuba wababaye. Haleluya, haleluya. Hatakufa walikuwa waamini, walimufuata Yesu, sasa wanakaa mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Amena. Kandi izo ntwari zanesheje zitwaye neza mu kibuga, kandi izo ntwari zanesheje zitwaye neza mu kibuga. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikibuga tuvuga ni isi turimo, kandi tugoswe n'abahamya benshi bategereje ifirimbi ya nyuma. Ntabwoba Yesu yaradutsindiye. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Abakristo bakozi b'Imana, reka mbabwire, twigishe indimi zacu kuvuga, tuvuge ibyururutse imitima. Yego. Uyu munsi abakozi b'Imana benshi, abayumbe benshi, abanyamasengesho benshi, turacyahanurira Kongo ko yapfuye, turacyavuga ko Kongo itazazuka, kandi twarangiza tukahita iwacu, kandi twarangiza tukavuga ngo tuhasengere. Ariko abafite amahoro mu mitima ndabasaba ngo duhindure, tuvuge ko Kongo izagubwa neza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amena. Murabizi abantu bacu bakunda kugira blage nyinshi, abantu bakunda kugira amagambo menshi. Umuntu ngo baramubwiye ngo nasengere Kongo, ngo arahaguruka aravuga ngo yaye ngo Kongo yarapfuye, ngo ntabwo yo bagisengerwa. Ariko uwo muntu yarakwiye kuvuga ibyururutse imitima. Amena.
igihe kimwe tukibayo twigeze kujya ku musitari, hari umugabo wakundaga kubwiriza, muvuza benshi baramuzi, noneho akatubwira ngo ese nk'uko abantu bavuga ngo Mobutu yishe Zaire, wese Mobutu ngo niwe hawuze ibishyimbo kwera, wese ngo Mobutu niwe wishe ibigori, ngo Mobutu niwe uri mukuzana akaduta, Mobutu niwe uri gutuma ibiciro ku isoko bizamuka. Birashoboka nyine wenda ibiciro byo yabaye perezida mwiza yabigabanya, ariko se niwe watuma n'abahinga bateza? Mubwira abandi iby'ijuru iby'ururutse imitima, muvuge ko bahiriwe, muvuge ibi ku mutima, abafite imvune mubasindagize, tuhungire kwibendera ribasha kuturengera. Haleluya, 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 haleluya. Ndabona hinda umushyitsi afite ubwoba bw'ibihe, ahora atinya iby'urupfu, buri joro ntasinzira, uririmbe za ndirimbo zihumure, nyuma y'ibihe n'ibicu hariho ubundi buzima, hari ubuzima, hari ubuzima, hari ubuzima, iyo lele. Haleluya, haleluya, haleluya. Niba mwarasogongeye mukamenya kwagira neza, ngaho mwegere ya ntebe, muvuge ibi ku mutima, abafite imvune mubasindagize, duhungire kwibendera ibasha kuturengera. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Reka ndumva nafashe umwanya munini, ariko reka mvuge ngo izo ntambara uri kureba ni izirwanya amahoro ari mu mutima, ariko Yesu yarayadusigiye. Abayafite bose bazababazwa, abayafite bose bazarira, abayafite bose bazapfusha, abayafite bazarwaza, abayafite bazangwa. Uzaba umukiranutsi mu muryango bakwange, uzaba umukristo ntuzaburihwa, ihwa rikushomba rihora rikubuza ayo mahoro. Yego no kuri. Ariko nta mahoro ameze nk'inyanja, ntabwo yakama. Haleluya. Nta mwanzi wese wayavoma ngo ayashobore. Jina na Bwana linuliwe. Haleluya, haleluya. Mureke tuvuge iby'ururutse imitima, ku Yerusalemu tuhabwire ko intambara zaho zirangiye. Imana ishimwe. Niba twaragize ikibazo cyo kuvukira ahantu hari intambara, mureke tuhahindure. Haleluya. None mwatekereza ko umuntu umwe w'umubandi, umuntu umwe w'umujura ashobora kubuza amahoro quartier yose? None gituma umuntu umwe ufite amahoro adashobora gutanga amahoro muri quartier yose? No kuri. Harageze ko duhindura ibintu. Yesu yadusigiye amahoro, amahoro arayaduha, kandi si nk'uko abisi bayatanga. Abisi bashobora kuyatanga bakoresheje amapingu, bakoresheje inkoni, bakoresheje kwihora, bakoresheje kugirira nabi uwamugiriye nabi. Yego. Ariko amahoro Yesu yaduhaye ni imbaraga ziri hejuru y'ibibazo byose. Mu mahoro, abafite amahoro barababarira, abafite amahoro barakunda, abafite amahoro baratuje. Yego barababara, yego bararira, ariko kandi ntibashobora kuva mu mahoro. Reka dusenga Imana. Senga Imana iduhaye amahoro mu mahwa. Abenshi ko baricuza abo bashatse, akavuga ati uyu muntu sinagombaga kumushaka. Akira amahoro byararangiye. Imana ishimwe. Hari n'abavuga ngo babyaye ngo abakobwa gusa, ngo babyaye ngo abahungu gusa, ngo babyaye ngo abana b'ibipfu. Oya, uwo ni umugambi w'Imana. Ngo njyewe ngo nagize gusa mu umuhamagaro wundi wo Imana yakujyana mu kindi gihugu, Imana yagukura muri iyo state urimo kakujyana mu yindi, Imana yagukura muri iryo torero ikakujyana mu rindi, Imana yakujyana mu kindi gihugu. Ibyo si ikibazo, ariko ikibazo ni ukurwana n'ubuzima budahinduka. Yego.
wava mu gihugu ukajya mu kindi ariko ntiwava mu rugo ngo uje mu rundi. Yawe wava mu kazi ukajya mu kandi ariko ntiwava mu bana ngo uje mu bandi.